Yes, reka tubasuhuze kandi twongere kubaha ikaze mwese abakurikiye Semugeshi Jean Damascene. Nizere ko muri amahoro, nizere ko mushima Imana. Reka rero tubahe ikaze mu bukwe bw'icyamamare muri muzika nyarwanda, Niyo Bosco. Niyo Bosco ngira ngo muramuzi ko afite ubukwe n'umudamu witwa nde, cyangwa se umukobwa witwa Irene. Ariko impamvu tumwise umudamu ni uko bamaze kwambikana impeta y'urudashira mu gihe basezeranaga imbere y'amategeko. Ni ukuvuga ngo bamaze gusezerana mu murenge, n'ubundi ni umugore n'umugabo, ariko uyu munsi agashya gahari ni uko noneho bambikanye impeta y'urudashira bagasezerana imbere y'Imana. Ni ukuvuga rero ngo ubu noneho ni umugabo n'umugore byemewe n'amategeko. Ngira ngo neza nk'abantu bagiye bakurikira video zagiye zitambuka hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ni uko ubu ari ubukwe bwitabiriwe n'abantu benshi, abantu bakomeye, abantu bazwi cyane. Muri bo twavuga nka Bwiza, umuhanzikazi Bwiza, ngira ngo muramuzi ko ni umusitari cyane, ni umuntu uzwi cyane mu kuririmba. Ejo bundi yaririmbanye indirimbo na Bruce Melody ndetse n'izindi zitandukanye. Ni ukuvuga rero ngo uyu muhanzikazi noneho ari mu bambariye umugeni, babandi bitwa abafiye d'honneur. Murabwumva ubwo bukwera. Noneho akandi kantu gatangaje muri ubu bukwe ni ukuvuga ngo undi mukinnyi wa filime uzwi ku izina rya Miss Nyambo cyangwa se Nyambo Jessica, ni ukuvuga ngo nawe yagaragaye yambariye umugeni. Sinzi nimba urimo kumva ibyo bintu. Wa mugani wa ya mpano niwe ujya uvuga ibintu ukajya kumva ukumva uravuze ngo sinzi nimba urimo kumva ibyo bintu. Rero murumva ko ari ibintu byiza cyane, ni ibintu binejeje, ni ibintu bishimishije. Ariyo mpamvu mpise mboneraho no kwifuriza aba bageni ubukwe bwiza, nkanabifuriza urugo rwiza, urugo rw'umugisha, urugo rurimo byinshi mbese bitunga ubugingo. Mbese mbifurije kwagurirwa imbago mu buryo bwose kandi kure cyane hashoboka Imana izahabageze, kuko irabishoboye, ni Imana ishobora byose. Wenda abantu batari bubashe guhita babona video muri aka kanya, mushobora gukora subscribe, ubutaha dushobora kuzabazanira noneho video ku buryo burambuye mukareba buno bukwe, kuko ni ubukwe rwose bwiza. Bataribashije wenda kugerayo cyangwa se batari bushobore kunyarukirayo, mushobora kuza kuzatubaza uko amakuru byari bimeze, ariko ntekereza ko ni ibintu rwose byiza byiza cyane. Hari n'aho nigeze kumva bavuga ngo na Vestina ngo ubukwe yabutashye, ariko ayo makuru yo ntabwo nigeze nyahagararaho, simbizi wenda nimba ari ukuri, kuko hari uwo nigeze kubona avuga ngo mu bukwe bwa Niyo Bosco na Irene ngo Vestina nawe ngo yabutashye. Nimba yabutashye simbizi, na Dorcas nimba yahaje simbizi, yewe na M Irene nimba hari simbizi. Ahubwo wenda reka tuzategereze ku munsi w'ejo cyangwa se mu minsi iri imbere, tuzababwira byinshi birambuye cyangwa se amakuru arambuye kuri ubu bukwe nitumara kubutohoza neza. Gusa nyine mbahaye nk'aka kantu nka trailer cyangwa se nk'integuza yo kugira ngo muzabone amakuru cyangwa se udushya twinshi twose twagiye tuba muri ubu bukwe, kuko no kuba mwabonye kano gashya wenda katangiye kubona Nyambo, ukabona Bwiza, ukabona bambariye umugeni, ntekereza ko ni ibintu bikomeye, kuko usibye wenda no kubabona bambariye umugeni, aba bombi byibura kubona banagutahiye ubukwe, kumva nyine ngo Bwiza yaje mu bukwe bwawe cyangwa se Nyambo yaje mu bukwe bwawe, ntekereza ko ni ibintu byaba ari byiza, ni ibintu byaba ari iby'igikundiro, ndetse ni n'ibintu byaba bitunguranye, kuko waba ufite abashyitsi b'imena cyangwa se abashyitsi b'icyubahiro mu bukwe bwawe. Rero n'ubu bukwe ntekereza ko ni ubukwe bwiza, ni ubukwe bwanejeje Abanyarwanda. Rero reka abana bageni bacu tubifuriza amahoro n'imigisha. Rutagwabiza iminega rwa mugabo nyirigi umwami w'abantu nkunda kwirahira, akomeze kubasangiza itete w'umuhanga mu byo yahanze, wahanze byinshi bambaye ndetse n'abahanzi bahanga iby'isi nawe wahanga ibyanzwe n'imbaraga ze zihambaye, umwami aragahora ku ngoma. Bagire ishya n'ihirwe. Rero turabakunda, tubifuriza ibyiza. Iyi ni Semugeshi Damascene. Kora subscribe, kore like, uduhe share na comment yawe, rega iba ari ingenzi kugira ngo dukomeze tubane kandi tugendane tudasobanya intambwe. Nizere rero ko iyi video muraza kureba muri benshi kandi mukanakora share, mugasangiza Abanyarwanda benshi ndetse n'abasore bakomeje kuba ingaragu, mubasangize ino video, mubabwire muti nimuze namwe mwinjire mu muryango mushya, mwubake urugo rwiza, dore ko urugo rwiza ari ijuru rito. Rero mwese mbifurije kuzagira ijuru ryiza rito rya hano mu isi, kandi ubwo tuzaba twivuga imyaka imyanya myiza tuyimye, dusingiza dusabanira mu ijuru kwa mahoro ahoraho, naho tuzabane muri icyo gitaramo cy'abera. Ndabakunda, mbahoza ku mutima.